Kuri uyu munsi wa none dutangiye inkuru ubwo umusore yari ageze igihe cyo kuba yashaka umugore. Ubwo ni uko nguko mama we yagiye kuba yamuzanira umukobwa. Kumva umusore yari afite imodoka irimo amafaranga, ariko arangije arayihisha. Ubwo yashaka kuba yatungura chérie we, aramubwira ati: "Chérie, ndashaka ko dushyingiranwa." Ubwo umukobwa amaze kureba ibyo byose, aramubwira ati: "Ibi byose, chérie, wakoze byari iby'iki?" Ati: "Si ibi byose byari ngombwa?" Ubwo umugabo yatangiye kumubwira ati: "Chérie, ko wagira ngo ntabwo ubyishimiye kandi nakuguriye n'imodoka?" Ubwo umusore yamubwiraga yishimye. Ubwo umukobwa atangira kubizanamo induru, aramubwira ati: "Ngewe ntabwo nshaka kubaho ubuzima bumeze gutya." Ati: "Kandi ikindi, ntabwo nigeze nkubwira ko nshaka kuba umugore aka kanya." Ubwo umusore yatangiye kuba yatungurwa n'amagambo umukobwa ari kumubwira. Ubwo na mama we ku ruhande yari yumiwe. Umusore ari kumubwira ati: "Ariko iyi modoka iracyari nshyashya, wapfa kuyigenda uyitwara." Ati: "Kandi nayiguze amafaranga nari mfite, chérie." Ubwo niko kuba yamwegera ngo amufateho nk'abantu bakundana, aramubwira ati: "Mva imbere, ntabwo nkushaka." Reba neza niba warakoze subscribe. Niba utarayikoze, ube wayikora, kandi ujye no muri comment utubwire ukuri kubona iyi nkuru. Niba yagushimishije, udukandire kuri like, kandi wibuke no kuyisharinga kuri bagenzi bawe. Murakomeza mureba aka gakuru. Umukobwa wakomeje abwira nyina w'umuhungu ati: "Ngewe ntabwo nigeze nkunda umuhungu wawe, naramubeshaga, nashaka kwirira amafaranga." Ati: "Abakobwa b'iki gihe se wowe ntubazi, ntiwabaye umukobwa ra?" Kumbe uyu mukobwa yari yuzuye amagambo mabi aho ngaho. Mama atangira kumubwira ati: "Se twebwe mu gihe cyacu ntabwo twari tumeze uko nguko mumeze." Umukobwa yamaze kumubwira ati: "Twebwe rero noneho turi muri third generation rero." Ati: "Ubuzima bwacu ni ubwo kwiryamanira n'abagabo beza kandi bafite amafaranga." Ati: "Rero uwo musore wawe," ati "ski," ati: "Kwanza akananihamagarire chérie." Ubwo nibwo yatangiye kuba yahamagara chérie wiwe, ariko kumubwira ati: "Yambe sire, ubu ngubu maze kuba nayikatira Romeo." Ati: "Ubu ngubu waba wakigarukira tugakundana." Ngo ngubwo umusore yari ari aho yumiwe, ndetse na mama we ari kumva umukobwa yari yazaniye umusore we. Kumva uyu mukobwa yari afite amagambo atari meza. Ubwo yakomeje kuba yahamagara ati: "Romeo," ati, "n'ubundi nari nkukumbuye." Ati ngo yari ashatse kungira umugore da. Ubwo umusore yatangiye kuba yamubwira ati: "Eleni, ntabwo wankora ibi ngibi imbere ya mama." Ati: "Se ubu ngubu birashoboka?" Eleni ati: "Se urambaza iki?" Ati: "Ngiye twararyamanye, kandi amafaranga yawe ntayo nshaka, n'imodoka yawe ntayo nshaka." Ubwo umugabo yakomeje kuba yamwereka ati: "Ariko iyi modoka twazayihindura." Ubwo Eleni akomeza kumubwira ati: "Ngewe nsakuriza, ndanigendeye." Ubwo mama yabaye yasigarana n'umwana w'aho ngaho, atangira kumubwira ati: "Mwana wanjye, ihangane, urabona iyi si yarahindutse." Ubwo umwana nibwo yatangiye kuba yabwira mama we ati: "Ariko nari nakubwiye ko niteguye kuba namwambika impeta." Ati: "None reba ibintu ankoze ku munsi wo kumwambika impeta." Ubwo ngubwo mama we yakomeje kubwira umuhungu we ati: "Ihangane, uzabona undi ugukunda utari Eleni, kandi urabona Eleni nta nubwo ari umukobwa mukwiranye, kuko afite imico mibi kandi yuzuye n'uburyarya." Ubwo mama yakomeje kuba yaturisha umwana we, aramubwira ati: "Ahubwo twigendere, tube twanava aha ngaha, kuko ibyo twari tugiye kuhakorera ndabona bitari gukunda." Ubwo ngubwo bageze aho ngaho bakomeza kuba baburana. Mama bamubwira ati: "Se turagenda mu modoka iriho ibintu byo gusaba umuntu ko muba mwashyingiranwa kandi adahari, atanari mu modoka?" Ubwo umusore yabaye yazinga cya gipapuro, aravuga ati: "Syegariwe, kambe nagikuraho, tugishyire mu modoka imbere, tukigendanemo imbere." Ubwo niko binjiye mu modoka. Murajye mukomeza kureba agakuru kacu, mwibuka kudukorera subscribe, like ndetse na share ku bantu banyu. Ubwo umusore amaze kugera mu modoka, yatangiye kuba yakatsa imodoka, ari kubwira mama we ati: "Se ko itakayo noneho ra?" Mama we aramubwira ati: "Gerageza, mwana wanjye." Ubwo umwana yari agifite kamere n'umujinya w'ibyo umugore we amaze kuba yamukorera, ari gukomeza kubwira mama we ati: "Ntabwo nari nzi ko Elena ari kuriya ameze pe." Ati: "Ntabwo nari nzi kuri ari kuriya ameze, ariko uyu munsi mbashije kuba nabona amakara yiwe ya nyayo." Ubwo umusore yabashije kuba yakongera gusohoka mu modoka, abasha kuba yakongera kuyisunikaho gatoya ngo ibe yatangira kugenda, dore ko yari ihagaze n'umwanya munini ngo babe bava aho ngaho. Baratwereka Elena ageze mu rugo, asanga Alicia ari mu rugo. Aramubaza ati: "Se ko uyu munsi utishimye, byagenze utera?" Ubwo Elena yatangiye kuba yamubwira ati: "Uyu munsi rwari urugendo rurerure." Ati: "Nahuye n'abantu batandukanye ntari niteze guhura nabo." Ubwo Alicia yatangiye kuba yamubaza ati: "Se sinumva ukuntu byaba byagenze?" Ati: "Kandi nsanzwe ntakubona umeze gutyo." Ati: "Wambwira?" Ubwo Eleni yatangiye kuba yamubwira ati: "Ibyo ngibyo bireke." Nzaba nkubwira. Ati: "Sawa." Ubwo nta yandi makuru mashyashya mfitiye ra? Ati: "Ko mu kanya nahoze ndi guhamagara Romeo, nta butumwa yaba yansigiye ahangaha?" Ubwo umukobwa Alicia nawe yatangiye kuba yamubwira ati: "Ubutumwa bwawe bwahageze." Ati: "Romeo banza ari mu rukundo, noneho ashaka kukugira umugore." Ubwo ngubwo na Ellen aho ngaho yatangiye kuba yafata ka gapapuro, atangira kuba yagasoma, ari nako akomeza kubwira Alicia ati: "Ubu ngubu ndatekereza ubuzima bwacu bugiye kuzahinduka mu minsi iri imbere." Ubwo ngubwo Alicia aho ngaho nawe yaramubwiye ati: "Kadutegereze turebe." Ubwo ngubwo babaye bajya hanze, ko Ellen yari abwiye Alicia ngo: "Ngiye kuba navugana na Romeo, mu kanya twavuganye ndi mu kavuyo." Ubwo ngubwo Ellen yatangiye kuba yahamagara Romeo, atangira kumubwira story, atangira no kumubwira ukuntu bimeze muri iyi minsi, amubwira ko yiteguye kuba yaba umugore we, akaba yamubyarira n'abana. Muri ako kanya Alicia yaramubwiye ati: "Kambe nasohoka hanze, ndumva hari abantu bari kunshaka." Ubwo ngubwo Alicia yarasohotse, ageze hanze asanga ni Jacques ndetse na mama wiwe, imodoka yabo yari yapfuye. Bari kumubwira ati: "Se nta kuntu wadufasha ukatubonera amazi ahangaha?" Ubwo ngubwo Alicia yatangiye kuba yaganiriza mama wa Jacques. Jacques nawe akomeza kwitegereza Alicia, abwira mama ati: "Se mama, ko mbona uyu mukobwa ari mwiza ra, ubu ngubu ntawamujyana mu rugo, ntagakenewe?" Ubwo mama Jacques nawe yatangiye kuba yabwira umukobwa Alicia ati: "Dore uyu ni Jacques," ati: "Ni umuhungu wanjye." Ubwo Alicia nawe yatangiye kuba yamubwira ati: "Ndi Alicia, mu rugo ni ahangaha." Ubwo yakomeje kuba yababwira ati: "Amazi yo muraza kuyabona pe, amazi muraza kuyabona ubwo mwageze ahangaha mu rugo." Ubwo umumama yatangiye kumutera story y'umwana we, y'ukuntu yagiye kuba yabasha guporopoza umukobwa ariko akamwanga. Ubwo Jacques yatangiye kubwira mama we ati: "Ariko ntabwo byakabaye ngombwa ko wibwira Alicia, nawe ukunda gutebya." Alicia ati: "Reka mureka mbwire." Ati: "Nta kibazo, n'ubundi turi inshuti." Ati: "Se mushaka amazi, ubu ngubu twabaye inshuti." Ubwo Alicia yakomeje kuba yababwira ati: "Erega nanjye nakisanga mu muryango wanyu," ati: "kandi nanjye ibyakubayeho byambaho." Ubwo ngubwo yakomeje kwisohorisha na Jacques bari kwiganira, mama aramubwira ati: "Wahombye umuntu ariko ubonye undi da." Ubwo Alicia nawe yatangiye kuba yakisetsa aho ngaho, abwira mama Jacques ati: "Si wabanza nkabazanira amazi, noneho mukaba mwakora ibyo mukora, ubundi bwo mukaba mwakomeza urugendo?" Ubwo ngubwo niko yari ari gukomeza n'abaganiriza, abaza ati: "Se mu rugo nzabasure nanjye mube mwahanyereka?" Jacques ari gukomeza kumubwira ati: "Se wazaje ahubwo tukaganira, cyangwa se ugashaka umwanya nkagutembereza?" Ati: "Se hari ikibazo buriya biramutse bibaye ngombwa ko dutemberana?" Ubwo aho ngaho umukobwa nawe yatangiye kuba yamubwira ati: "Nta kibazo rwose." Ati: "Ikibazo ni uko utaba wabimbwiye, naho ubundi njye mama ari." Ubwo Jacques yatangiye kuba yabwira mama wiwe ati: "Se ubundi kubera iki tutajya imbere tukaba twajya kubasura?" Ubwo muri ako kanya Ellen yari akiri kuri telefone atazi ibyabaye, kumba Alicia yatangiye kuza amubwira ati: "Ellen," ati: "nzanye abashitsi." Ubwo Ellen yakomezaga kubwira Alicia ati: "Winsakuriza." Ubwo Alicia niko akomeza kumubwira ati: "Ellen, kanguka urebe abashitsi." Ubwo ngubwo Jacques akimara kubona Ellen ahita akubitwa n'inkuba, ahita abwira mama ati: "Ellen." Ubwo Ellen nawe yatangiye kuba yavuga ati: "Winsakuriza, nibereye kuri telefone na Romeo." Ubwo Jacques yatangiye kuba yabwira mama we ati: "Ubundi kubera iki ahantu hose ngiye mpura n'uyu mukobwa?" Ati: "Kandi uribuka n'amagambo amaze kumbwira ngo nta nkunda mama." Ati: "Ubu ngubu byagakwiye kuba biriho hagati yanjye na Ellen n'ukuntu twari tubanye." Ubwo ngubwo Ellen nawe yakomeje kuba yabihorera, yibera kuri telefone, akomeza kubwira ati: "Romeo," ati: "sha," ati: "uyu munsi nirirwanye stress kugeza n'uyu munsi, ndetse n'aka kanya ndacyazifite." Utibaze ko abantu twahoranye bari kuntera stress n'ubu ngubu bari aha ngaha. Ubwo mama nawe yakomeje kureba umuhungu we yumiwe. Ubwo rero niko abwira Jacques ati: "Erega we sinigeze nkukunda habe na gato." Ubwo Alicia yatangiye kuba yaseka, avuga ati: "Ibintu ari kuvuga ni ibikira?" Ubwo yatangiye kuba yabwira Jacques ati: "Se muraziranye?" Alicia niko kuba yatangira kubwira Ellen ndetse nawe wagiye kumubeshya ko umukundara. Ubwo Jacques yari ari aho ngaho ari kuvuga ati: "Twe tumaze igihe dukundana, niteguye no kuba namugira umugore." Atuze ariko ibintu yankoreye. Ubwo Alice aho ngaho, Ellen nawe aho ngaho yaratangiye ati: "Se." Wabonaga nkukundara. Ubwo Alicia niko ari kumubwira ati: "Sereni, wagiye ugabanya uburyarya no kubeshya abantu bose ubonye?" Ubwo Ellen aho ngaho yari ari kwisekera disi, ntacyo bimubwiye, ari kubwira Alicia ati: "Se uyu musore Jacques urabona arusha iki Romeo?" Ati: "Romeo afite amafaranga, agenda mu modoka nziza." Alicia aramubwira ati: "Ariko ibyo si ngombwa." Ati: "Wakagombye gukunda umuntu uko abayeho ameze." Ubwo mama nawe yumvisha abavandimwe bari kurwana ati: "Mutuze se kandi namwe." Ubwo Jacques niko kubwira mama we ati: "Se urabona uyu mukobwa yari niyoroshye?" Ubwo mama niko gukomeza kuba yabwira umuhungu we ati: "Ndabona uyu muryango utoroshye pe." Ati: "Reka tube twakivira ahangaha, tube twakigendera." Ubwo mama niko gukomeza kuba yabwira wa mukobwa Alicia wari ugiye kubihera amazi ati: "Wari ukoze ku byo wari ukoze." Ati: "Ariko tugiye kuba twagenda." Ubwo Jacques Ellen nibwo yari agiye kuvuga, aramubwira ati: "Ceceka." Ati: "Ibyo wakoreye mama nanjye nabibonye." Ati: "Wasuzuguye famille yacu." Ubwo Ellen niko gukomeza kubabwira ati: "Rega Jacques, ntabwo nigeze nkukunda." Disi uyu mukobwa yari yuzuye ubugome n'uburyarya, kuko yabeshye umusore kugera n'aho yizera ko azamugira umugore, akaba yamubyarira n'abana. Ubwo Jacques yakomeje abwira Alicia ati: "Bitwaze gake." Ati: "Nta kibazo mfite kuba Ellen yagiye, kuko ndacyari kumwe na mama, kandi ntabwo ngomba kubigiraho ikibazo cyangwa ngo mbigire inzira ndende." Ati: "Ubu ibintu biroroshye, tugomba kubitwaza gake." Jacques niko kuba yafata mama we barigendera. Alicia nawe asigara atongana na Ellen, amubwira ati: "Ellen, ibintu ukomeza gukora ntabwo ari byiza." Ati: "Uzi ko ibi bintu bishobora kuzakuviramo ingaruka?" Ubwo Ellen nawe niko gukomeza kumubaza ati: "Si izihe ngaruka?" Ati: "Ngomba kubaho ubuzima nshatse." Alicia yakomeza kumubwira ati: "Ntabwo byakagombye kuba ngombwa ko bigera aha ngaha, ariko." Ati: "Ukomeza kugenda uhemuka." Ellen niko gukomeza kubwira Alicia ati: "Ugomba kubaho ubuzima bwawe, nanjye nkabaho ubwanjye nubwo tuvukana." Ubwo Alicia aho ngaho byakomeje kumucanga ibintu Ellen akomeza akora, aravuga ati: "Ngenda narambuye, sinzongera kukubwira ibyo gukora." Ati: "Ujye ukora ibyo ushatse." Baratwereka Jacques na mama we ubwo bari gutera intambwe barimo kwitahira. Jacques akomeza kuba yabwira mama we ati: "Ariko mama, urabona ubuzima turi gucamo ibi ngibi nzabishobora?" Ati: "Ndabona iby'isi ntari kumenya ibyo ari byo, ntari kubasha kuba nabikurura." Ubwo mama niko gukomeza kubwira umwana we ati: "Mwana wanjye Jacques, hama hamwe bizagenda neza." Jacques niko gukomeza kubwira ati: "Mama, ariko ndarambiwe umwana." Mama ati: "Mwana wanjye, tuza." Ati: "Igihe ntabwo cyari cyagera." Ati: "Imana iri guteganya igihe cyawe." Ubwo Jacques niko kuba yakumva impanuro y'umubyeyi ati: "Mama, nishimiye kuba ukomeza kuba uri iruhande rwanjye buri gihe iyo nkukeneye." Disi umwana na mama bari bimeraniye neza nubwo ibibazo byari biri mu muryango. Kora subscribe, like, share and comment.